Hello guys, nk'uko mubibona aba ni ba basore bari bamaze iminsi bahigwa, barahakinze, bariba, barakubita, barashinjwa byinshi muri make. Kuri iyi nshuro rero ya nyuma polisi yabataye muri yombi. Rero nk'uko mubibona nababazaniye ni abasore babiri, umwe yitwa Saidi undi yitwa Siraj, batawe muri yombi ku nshuro ya nyuma. Polisi yabahize yari imaze iminsi ibashaka, bahigwa, baracika, bafashwe bambuka umupaka. Niyo mpamvu nari mbabazaniye ngo mbabereke, naho wamubona ujye umenya ko yibye. Rero ku nshuro ya nyuma murababona, polisi yabataye muri yombi. Reka twegere, turahera kuri uyu uri ibumoso bwanjye. Ibumoso bwanjye hari uyu nguyu, reka tumubaze gahunda yari afite, umupangu yari afite, uburyo byagenze no kugira ngo babafate, atunyuriyemo muri make, ari nako tugenda dukumira ibintu nk'ibi. Turahera kuri wowe, mumeze mute? Gerageza uvuge cyane, sound igere kuri mikoro neza. Meze neza, ndakomeye. None mwapanze mute kwiba iki? Uyu mushinga wanyu mwawutangiye ryari? Ya, nk'uko nyine twabibasobanuriye turikomeza tubibabwira, uyu mushinga waje tukiri mu ishuri. None ubu ngubu twabyubatse kera, tumaze nk'imyaka 5 tubikoraho. Hanyuma rero njyewe nari umu IT nyine, narabarushaga cyane mu by'ubu IT, ndangije ndababwira nti hari ukuntu twahakinga se banke basi. Igitekerezo ndakizana, tugikoraho cyane, ya ndumva ibyo bihagije. None ndabyumva wari umu IT, mwagerageje kwiba, urumva hari umuntu ukeka ko yaba yabatanze se, yabareze se, yabahaye polisi, byagenze bite? Ya, hari umuntu nyine wari uri muri genge yacu, twe twari abantu 4, umwe ari muri genge yacu, babiri n'undi avamo, undi we ararwara cyane araremba ajya mu bitaro, dusigara binge n'uyu mugenzi wanjye. Hanyuma rero turabipanga dukomeza nyine tubishyira mu bikorwa nyine. Okay, ndabyumva babafashe, byagenze bite? Ko twumvishe ko hari abandi babiri batorotse mwari muri kumwe, babiri batorotse nabo gusa baracyahigwa, RIB birimo neza iri mu iperereza, babiri batorotse banyuze. Hari aho ukeka ngo tubafate cyangwa uri kwanga kuvuga bagenzi bawe? Njyewe nk'uko nabibabwiye, njyewe nari nshinzwe ibyabo IT gusa, ahubwo uyu nguyu niwe wakabasobanuriye ibindi nyine birenzeho. Mukomere cyane mu none ko nawe twumvaga ko wari uri mu kirego mwibye, uyu uri ibumoso yibye amafaranga, yibye, yari umu IT arahakinga banke, nawe ujya gutora amafaranga, byagenze bite? Inyigo mwayikoze gute? Nk'uko yabibasobanuriye, inyigo yo twayitangiye kera tukiri mu ishuri, haciyeho igihe kinini cyane, imyaka yari ibaye 5. Nk'uko mwabibonye badufashe twari turi kwiba banke. Gusa icyabayeho ni umwe muri bagenzi bacu wadutanze, uwo wadutanze we yanirutse, yacitse polisi. Gusa icyo turi gushishikariza abandi bagenzi bacu batureba, birinde kwiba, birinde utwo dutsiko tw'amabanga, utwo dutsiko tubi, ibyo byose babyirinde, kuko urabona ko kuba badutaye muri yombi iri tegeko riratugonga, baradukatira. Gusa twebwe nk'uko mubibona twafashwe, turanemera icyaha, batubabarize, turi gusaba imbabazi, ndetse n'ahantu twibye ahantu henshi, twibye amabanki menshi, twibye amakampani menshi. Gusa kuri ino nshuro icyo dusaba ni imbabazi, turasaba imbabazi kuko urabona ko polisi yadufashe, polisi y'u Rwanda nayo urabona ko iri mu kazi. Gusa icyo nzi cyo, ikintu nasaba nk'imbabazi ni ibijyanye n'amabanki menshi twibye amabanki menshi, duhombye abaturage, duhombye amabanki. Twebwe twaribye kugeza ubwo n'imirenge SACCO twayibye. Gusa turasaba imbabazi, ndumva ari ibyo nakavuze. Ambo birumvikana mwaribye, mwakoze icyaha. Tubaze wowe, ubuntu murumva nta kwicuza mufite, ntaki, nta cyasha, ntaki? Murakoze, kwicuza ko turagufite, kuko Turimo no kugira inama nyine bagenzi bacu bakiri bato cyangwa se bafite uwo mutima wo gushaka kwiba cyangwa se gukora ibindi bikorwa byinshi bibi, bagerageze babishyire hasi pe, ko natwe turi kwicuza ko nk'uko twabibabwiye turi no gusaba imbabazi, batugirire impuhwe, batugabanyirize ibihano. Murakoze. Okay, birumvikana, murakoze cyane. Ikiganiro tugiranye nawe uri kureba ukurikirana kuri channel yacu, bwa mbere tubazaniye abajura, tuzazana ibindi bikorwa bigiye bitandukanye. Mbese turi kugenda mu gihugu tugenda dushaka inkuru zimwe na zimwe kugira ngo tubashimishe. Urabona abasore ni babiri baribye barafatwa, bakoze icyaha cy'ubujura, nibwo niyo mpamvu bagiye gutabwa muri yombi. Urukiko mu kanya barajya mu rukiko bakatirwe. Niyo mpamvu rero mbasabe basore mwasubira gereza. Afande, nasoje nta kibazo. Okay, mutambuke nyine mugende mukomeze, mujye mu byanyu, nta kindi ngewe nababwira, gusa mubeho neza kandi muzirikanwe. Murakoze cyane.